Kambanda ikaze mu kiganiro cy'igitabo cy'umunsi. Murakoze bwana Sarge kuba mwanumiye. Ukeka yuko ari abazungu baba bashuka kaga cyangwa ni kaga uba wenda nawe akoresha mbivuze muri uburyo wenda ntihagire umuhotinga kuko kumva yuko ariyo wavuze bwa mbere ati uru ruganda ruzajya mu Rwanda no muri Senegal kandi wibuke ko inama yafashe uriya mwanzuro yuko iriya BioNTech itangira guha abanyafurika formule gukora inkingo. Inama yabereye muri Cape Town muri Afurika y'Epfo, ariko u Rwanda rukumva yuko byatangira kubera mu Rwanda mbere ya South Africa naho iyo decision yafatiwe muri iyo nama yari muri Cape Town. Ukeka yuko buriya Kagame cyangwa n'abazungu baba bamukinisha bamubwira yuko ashoboye, kuko hari ukwibaza niba ari dreamers cyangwa umuntu urota, hari no kwibaza niba ari umopportunist ushaka kugira ngo azari zo dire bavuga yuko abarimo guhahira abanyarwanda bakabyakira bavuga ati umukuru w'igihugu bagiye kuduhahira nk'uko bivuga ati izo ngendo muvuga zitwara akayabo, ariko banagiye guhahira abanyarwanda, banagiye kubashakira abashoramari. Aha niho twibaza niba ari abazungu baba bamubeshya bamubwira bati umuri umushinga n'uwawe, ku rundi ruhande kandi akaba adafite ibisabwa byose kugira ngo n'umushinga uzajya mu gihugu. Erega kwanza expenses za Kagame nabo ziri mu ngendo gusa, no mu rugo abantu bamurinda ebikoresho yebiseho byose bya gisirikare agura kubera survival ye byose bireba we gusa, nta bireba ibintu byose ntabwo tuvuga. Ariko noneho kubiyoruki Kagame, erega Kagame ameze nka wa mugabo w'ikiremba otereta buri mugore wese kugira ngo batamumenya. Urandagije rwose kugira ngo bagaragaze ne psychological, yes, ibintu abari ni Freud wabyanditse. Freud Sigmund Freud avuga defense mechanism. Yes. Icyo ukuntu defense mechanism zishobora gutuma okora as a defense mechanism. Umugabo w'ikiremba ahora atereta abagore kugira ngo batazamuvumbure. Saike ye ebemubwira ngo no kugira ngo batakumenya, genda noneho ugenda wowe ugaragariza abantu ati njyewe urabona nakanaka naramuterese n'uriya nakanamutese. So Kagame no kwameze n'ikiremba ariko akobye gutereta abantu kugira ngo yumvishe buri muntu wese ko ari umugabo ukomeye. Reka nkubwire noneho abantu baramumenye nabo baramukina bakavuga ati wa mugabo w'ikiremba guteta buri muntu wese inkuru ashaka kumva nemwe gusa ati urakomeye cyane wowe. Ati ariko zamara abagore bacu agenda yishimye, ariko baramuzi ko ari ikiremba ntacyo yakora, iwe akagenda yishimye cyane kugira kubera ko bamubuye ati ariko urakomeye cyane. Ibintu Freud Sigmund waduhaye ezo ibi bintu ntabariye byanjye. Sigmund Freud yarashwiye urugero rushekeje, ariko ni reality kuko urebye ukuntu abagaragaza ko ari kuri high table ku isi yose mu bihugu by'ibihangange nabira by'urukingo babyanonsa hariya i Brussels mu Bubiligi muri ya nama ya EU na African Union. Mu Rwanda baravuga ati Kagame ayoboye iyo nama yigaga ku by'inkingo, kavuga utere bose Kagame ayobora inama y'iby'inkingo muri Afrika te ko atari we uzakora n'izo nkingo. Ugasanga ko harimo propaganda yo kumuhoza kuri scene ko ari we gihangange wagiye gukoresha iyo nama i Brussels mu Bubiligi ifata icyemezo ku bihugu bigiye gukoreramo inkingo. Kambanda, erega nabo banyarwanda babivuga bamwe baba babizi, ariko bameze nka yabindi nakuye ya Freud ati uri umugabo kugira ngo umukire atazakwataka wowe uramubwira ati urakomeye, ariko wowe aba bantu bose urabase ati urakomeye uri gihangaje. Ariko mbiyo kuri obo bizi obo musinziriza Kagame abantu baramumenye baramusinziriza, ariko we akagenda akubita mu gatuza atazi ko bamuzi. So barabizi neze ibintu Kagame ashaka kugira ngo abahe amahoro bakamubesha cyane cyane ko mu Rwanda nta muntu nomwe omuri hafi wa peer
cyangwa umuntu wo mu kigero cye umuntu baziranye kuva kera bamenyanye ushobora kumwekeza buriya bwana Sarge uko tugera tukura tukagira responsibility ni nako tumenya agaciro ko kuba n'inshuti nyazo zitakurebaho power cyangwa ibyo utunze. Bari abantu bamazema kabande bakuranye na Kagame abantu bamuzi neza abo nibo bari bakagombye kuba bamufasha bamubwira but you know what ebi bintu ogiyemo tuzahagwa ariko FPR ntabefite abantu beyumvamo FPR bumva ko FPR niyo buzima bwabo no bo beyumvamo FPR n'amafaranga babikuramo no kuvuga ngo umuntu uzazana ekindi kintu bakibonamo amafaranga bazakijyamo aho biratandukanye na nishaka nka ririya cyama cya mapinduzi abantu benshi abatanzania ntanabo keneye kubaho ifaranga ngo bavuge ibigenda neza n'ibitagenda neza muri mu cyama cyabo sasa hano Kagame ali no mutwe omwe arajya atoragura abana b'abasore cyangwa batanamuzi batitire imbere ye we akakomeza kuba umutwe omwe gusa utekereza igihugu none umukuru wo gutekereza igihugu akaba ari umugabo wa wundi we Kiremba Fraud yavuga Sigmund Fraud avuga akagenda akubita mu gatuza ati njyewe ndakomeye economy yanjye ndakomeye ariko bukiyeye Rwanda ugasanga ruri kuri list y'ibihugu 25 bidashobora kwishura amadeni yabyo interest ku madeni kandi nta gihugu na kimwe kindi mu karere kiri kuri iyo list nta gihugu na kimwe hariya muri East Africa nta gihugu na kimwe yewe no Burundi asuzugura Burundi ntawe uri kuri list y'ibihugu 25 bikenye cyane bidashobora kwishura amadeni yabyo none wo ariko we akomeza ati mfite nine nziza akagenda akebesha ntabazi no Rwanda ayoboye Kagame Rwanda ayoboye ntabo azi ubushobozi bufite na weaknesses bufite ntabwo abyizi afite artificial Rwanda uri artificial atekereza akagenda akica agakora imishinga idafite nawo ehuriye ariko we ababibona mu kwiba reka ngone urugero wali amazu ya metaje yagiye kwanikamo abaturage bwana Charles narabivuze narababuye kwanza ari amazu kugira ngo abantu bayabemu bisabe ibintu bigeze kuri 4 bari abantu mukuye mutaka bwabo bari bayeho gute na abantu babeshwagaho n'imigezi nyine birwa bashakisha mubavanye mutaka bwabo mugiye kubanika mu mazu ya etage mushyize kuri etage ya 4 ya 3 hejuru ntabafite ubushobozi bwo kwishura amashanyarazi electricity ntabafite ubushobozi bw'amazi nayo amazi ntabarimo cyangwa aboneka gake ntabafite umuriro ubushobozi bwo kwishura umuriro numva ngo leta yogiye kubaka amazu nkariya ozi ko ari ayabakene banyakujya ogombye no kuba insurance kubishurira byose kugira igihe bazasubira bazagira ubushobozi bwo kugenda kwekorera sino we Kagame yafashe akubaka ari amazu akagenda kwanikamo abantu nkawo atazi ko umuntu ntabo abeshwaho umunyarwanda wo mukene ntabo abeshwaho no kuryama mu nzu gusa hakeneye bimutungamo akeneye akazi so we Kagame yabonye ndakeka ko ari Warren uriyo muzungu wo munyamerika ngira ngo yabonye uko bamuhaye ubutaka bwinshi akabona no kuno abantu babirukanye ku butaka bamuhaye akavuga ati dore amafaranga yo compensating abali abantu Kagame yabonye yafashe mu nka kimwe cya kangahe akagenda kubaka ari amazu akabwira Warren ati kibazo cy'abantu twakikemuye bafite aho baba
bafite ubutaka Warren Hakimana Ishimwe ntabwo yamubwiye ibibazo challenging questions z'abari abantu ejo bundi wabonye umunyarwanda uri gucyana ibikweto bye bipira muri etage abantu bafashe entutsi nabo bakavuga ati amababi y'entutsi ko nabafite biti amababi y'indurusuya yes akacyana muri etage umutse ugatuma uyu muntu ntabwo ariko adashaka ibiza nuko wamushize mu nzu emeze kuriya atafite ubushobozi bwo kwibamo kaga ufite igihugu utubakiye ekonome ariko ugashaka kuba umuntu w'igihanganje mu karere wowe ugatuma Kambanda professor ukiraho nyine ukomeje ikintu kandi cye fundamental abanyarwanda bagomba kucyumva n'abandi babadutuka bati mwanga igihugu cyanyu ntabwo mushima ntacyo Kagame batakoze bitumye nsubiza amaso inyuma ntekereza mu minsi yashize mu myaka 2 ishize cyangwa umwe ishize imyaka 2 ishize ndakeka hari umunya-Israel wakoreye application leta y'u Rwanda kandi ngo ni Kagame kugira ngo u Rwanda rwinjire muri OECD biriya bihugu bikungahaye 38 ibihugu bikungahaye 38 OECD yashinzwe muri Septembre mu kwa 1961 ifite icyicaro mu gihugu cy'Ubufaransa ni ibihugu bikungahaye cyane bigezwe 38 biri muri uyu muryango u Rwanda barukorera application ngo rwinjire muri ibihugu bikungahaye kandi ruza ku bihugu 20 bya nyuma bikennye bigifata imfata cyabi cyaka amadeni bisabiriza uhuza ute gukora application kugira mu bihugu bikungahaye 38 kurundi ruhande kandi ukari mu bihugu bya nyuma 20 bikennye ku isi iyo comparison yikurute rwose uri mwarimu ugerageze hano wantu byo urashimangire ugaragaze naye example ugaragaje Kagame ni wa mugabo w'ikiremba wa mugabo utagaragaza yuko afite inenge aho ragaragaza ati ndabemeza ni fundamental bitabyumvikana kereka umuntu uvuga uti namwe murarengera mugakabya nagira ngo hano hantu wagaruke rwose erega aho bubanza webaze aba bantu babeshe wa mugabo w'ikiremba atura kujyana no muri area organization yebihugu byebihangaje ku isi bamuvanye wa mafaranga angahe ni bya bindi Freud avuga muri bari abagore umugabo w'ikiremba atereta kugira ngo agaragaze ubugabo bwe adafite harimo abataking advantage ye babimenya ati nta kintu atwaye ariko twamurya amafaranga yose afite ugasanga bamuriho bamwe bamuzunguruka ariko bazi neza ko ntacyo ariko uko bamuzunguruka none wo bamuri hafi akumva akomeye kurusha n'abagabo batari abikiremba so niyako bimeze isi eramenya baramumenye baramuvumbuye bazi neza ibintu bimushimisha ni ibyo kumubeshabesha we Kagame afite Kagame ari guhunga tujuru yo ushaka ko mubana na Kagame umuganisha kuri Kagame wa wundi yeremeye atari Kagame wari we Kagame afite icyo ari cyo Kagame ariko afite na artificial Kagame yeremeye yo ushaka kuba inshuti ya Kagame ogombye tujuru kumwereka ko uriya Kagame yeremeye niwe wemera wowe uriya Kagame nyawe ntabo uri kumureba nuko bamuri amafaranga barayamurya ubusa reka ngwire bwana Salije ibi bintu byo ntabari ibintu bya nini nkunze gutangwa ingero zifatika abo bamubeshengo bamukorera application yo kujya muri kiriya gihugu biya bihugu bibihanganje ni organization yebihugu bibihanganje bamuri amafaranga atabarika yarayabahaye nawe akumva kungo bari kumukorera application akumva akomeye akongera akabaha n'ayandi nako bigenda Kagame bamuri amafaranga ejo navuze ati urese abapfumu nta muntu utari Kagame amafaranga ariko nabo barayemuri afite abapfumu muri za West Africa bahora yes yirwa mu bapfumu umuntu w'umuswa uribwa amafaranga n'abapfumu sasa Kagame reka ngwe no urugero
mfite urubanza hano, tufite urubanza tumaze bwe myaka igihe Kagame agaragaza ngo n'umugabo, tumaze imyaka 3 turuburana, yarushizemo law firm zitari munsi ya enye, hano turuburana duriya rwambasada Gasana, buri hantu hose ajya turamutsinda, buri yazamura umutwe turamutsinda. Urabyumva? Afite abavoka ishyano ryose ahemba buri munsi. Urabiza abavoka bo muri New York, buri kwezi ntabo ajya munsi y'amafaranga ibihumbi byebura, ibihumbi buri kwezi byebura ibihumbi hafi 60 ku kwezi. Njyewe Kambanda ndabura nandi njyenyine, tujuru buri gihe azamuye umutwe tukamutsinda. Ariko kubera ko we mu mutwe we ashaka yebwira ko agombye gutoteza ambasada Gasana wamuhunze atagishoboye kumwica, wende mana yakinza akaboko, akumva ko nabali abavoka bakamubesha abyo gukora ibitangaza. Uriya mugabo tuzanakwereka tuzanazana n'amafaranga ye yose, tukwereka we mitungo yeba bageze barabizanye hano twara batsinze nta kintu. So Kagame we area weakness afite yuko atinya Kagame wari we nyawe, agahora ari muri Kagame wa wundi yeremeye. Kagame nta afite ikibazo cyoko difference ya hagati ya reality n'endoto. We yayisemu endoto, ayirwa mu ndoto. Senze mu Kinyarwanda endoto ni ndoto kwa Kiswahili. Ni ndoto ni kimwe na ndoto nyine. Yirwa mu ndoto niyo ibintu byose niho bituruka. Ntabazi ikintu cyitwa gusubira kuri, kubera ko ari guhunga Kagame nyawe. None uwo muntu wese ushaka amahoro kuri Kagame omuganisha mu ndoto, amenya agayatega akagwa n'amafaranga. Ariko mu byokuri obori kumubesha, nayo mpamvu bari kumukina buri gihe. Warabonye abafaransa uko bamukina, reba nakisekejeje ubundi yanabi yabyevugiye.